Uyu muntu se uramuzi? Hinga ntababuze ibyanyu, dore ngaho mujye mbere. Eh? Oya, mufite umwanya uhagije rwose. Waroye ariko ukuntu Naroye rwose. ukuntu rutembera mu mitsi. Nari mbyiteze rwose, nari mbyiteze kuko ukuntu natereraga impinga. Eh? Waroye ukuntu ruri kuzamuka rugahera mu mano rukagera mu Ndabibonye rwose. Eh? Waroye. Oye. Kazuba. Urabona ko noneho Ubu se rwose munwa. Ubu se tukongeze, umazeyo? Oya. Kayonza. Reka ongera curura rwose. Ubu se ntimwahuza ibiganza ariko tukamushimira? Reka tumushimire rwose. Urabona ko icyaburaga ari iki? Ya, icyaburaga ni iki rwose. Neza neza. Ngayo nguko, ewe ni umugani mu byimbo rwose. Komanga, noneho urishimye? Oya, hinga muhe umwanya, ndabona hari irimubanda rwose, kandi iwacu Wamubonye? urabizi ko tugira ubuntu nta kibuza rwose. Jya mbere, nabonye rwose nta kibuza. Bamwe ngaho tubwire rero. Ariko urabona ko Sinakubwiye nti nyuma y'ibi ngo uraza kureba, uraza kumureba. Nawe Yeah. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Kazungu Emmanuel, banuka mu muryango wa Sirasi. Sekondora nyaboneza ari byinshi cyane kuri ubwo mpamvu ntibayibwiye. Nayibwiye rwose. Mu rugo abanuruka iburasirazuba, uko mwabyumvise ingoma mwakomeje kubavuga cyangwa se ikibungo. Mbere na mbere ndashimira Imana yatugejeje ahangaha mu rugendo twakoze, ngera gushimira abantu twazananye ndetse n'abo twasanze hano tugakomezanya urugendo, harimo Lewis ntabwo mwababonye, ndetse ndongera gushimira ubwe twasanze hano, ndabashimira cyane. Ari njyewe wakunze umukobwa wanyu Ikirezi, kandi nkaba nishimiye ko mwatwakiriye, mwatwakiriye neza. Ababyeyi bantumye nk'uko yabivuze ati tubashimire kandi tubashimire cyane byimazeyo. Tubasezeranya ko nabo bazaza, nabo turi kumwe, tukabyemerera noneho imbere y'amategeko y'Imana n'abantu muri rusange, inshuti n'abavandimwe. Murakoze. Inshuti yanjye. Sinakubwiye. Waroye uri koko yemye. Cyane rwose. Ubwo ntitwatarama noneho tukabona? Ubu twatarama rwose, kuko natwe icyatugenzaga rwose turishimye, turakibonye. Ariko nuza ku Kandi turajyana n'ijambo rwose ryiza rikora ku mutima. Oh. Ngayo nguko rero, wakoze cyane. Wakoze wa mfura we. Ubuzima bwacu rwose. Ngo ndaje y'amarere, ndaje rwema rw'umuhungu, nsetsa gikotanya inkota yanjye n'inkoni igabonekesha bene mutega. Rwizihira abamurora ubutwari n'ubutore nabutojwe na data Karaziga Ruzirabwoba, ducira inziga y'umubyimbira, dukwira dushira inyota. Ndaje rukenya ntambara, ndaje rukabukana ababisha, ndaje ndi rugaragara aho batinya rwandanze bwakwikota ry'urugamba, sinsubiza inyuma. Ndi umuhungu mu bahungu yanyoye amata ntayobe, narangwa n'imbavu ndende. Umuhungu ni amata cyane. Haguruka mwiza, haguruka, haguruka. Ngo uyu w'Imana yahaye ubutware, ngo uyu w'Imana yahaye ubumanzi, ijya kumurema yari yarayimurota, ijya kumurema yamutatse imutanaga, ijya kumurema yamutana zinoza. Niba ntacyo arimo kuba amashyi, nyaboneka. Imfura y'uwimpuhwe buriza bw'ineza, ubigenje ute ku y'umutima wa emi ikibondo? Ivuka ryawe n'umugisha, kirezi wacukwiriye ibihozo. Nibikise kandi kushotsa amarira, aho si wowe ikirezi bavuze yawavuye mu muhamashyi, naho agiye tumwongera ndi emera bakujyane, emera bakujyane, dore bemeye inkwano. Ikirezi wacu wari umumararo ngo amacyariye, emera bakujyane, dore bemeye inkwano. Ikirezi wacu wari umumararo ngo umuhaguruke aya. Naho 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 naho. Iminsi iranze kwimbaye myinshi, umutwaro cyo ngwino unyakire. Ibyo mbatekerezaho ni byinshi, ariko kandi ni mu gihe turinde wandutiye benshi. Mwiza we, uri umuziranenge, uwo mu mata wateze neza, mbega shengura urakoma. Ahubwo rero aha ako karamaze, nyaboneka murakoze cyane.